ubutumwa bwiza bwanditswe na matayo igice cya gatatu iyo hantu yigisha abatiza icyo gihe yohana hantu araza yigishiriza mu butayu bw'iyo yodaya ati mwihane kuko ubwayo bwo mu ijoro buri hafi kandi niba wavuzwe n'umuhanozi yasaya ngo ijwi mu butayu ati Nimutunganye inzira y’Uwiteka mugorore inzira ze niyo hantu yari yambaye umwambaro ubwoya bwingamiya abukenyeje umushumi ibyo kurya bye byarinze igenubuki n’ubuki bw’ubuhura maze abiyerusa arimo nabi yudaya yose no mu gihugu cyose giteganye na Yorodani bose barahaguruka bajya aho ari ababatiriza ababatiriza ruzi rwa Yorodani bavuga ibyaha bakoze abonye abafarisani abasadukari benshi bazanwe no kubatizwa arabaza ati mwabana benshi iramwe ninde wababuriye ngo muhunge umujinya uzatera nuko mwera imbuto zikwiriye abihanye ntimukibwire muti dufite aburahamu ni wese ugakuruza ndababwira yuko imana ibasha guhindurira aburahamu abana muri aya mabuye ndetse ubu intorezo igezwe ku bishyitsi by'ibiti ni igihe cyose ni igiti cyose kitera imbuto nziza kizacibwa kijugunywe mu muriro ngeweho ndabatirisha amazi ngo mwihane ariko uzaza hanyuma yanjye andusha ubushobozi ntibikwiriye no kumutwaza inkweto ni we uzabatirisha umwuka wera n'umuriro intara ye iri mu kuboko kwe kandi azeza imboga ye cyane amasaka ye azayahunika azayahunika mu kigega ariko umurama wo azawucanisha umuriro utazima icyo gihe Yesu afigarira aya ajya kuri erodani asanga Yohana hantu ngo bamubatize nawe ashaka kumuhakanira akanira ati ko ari inge wari ukwiriye kubatizwa nawe none ni wowe unsanze Yesu aramusubiza ati emera ubikore kuko aribyo bidukwiriye ngo dusohoze gukiranuka kose ahera ko aremera Yesu amaze Yesu amaze kubatizwa uwo mwanya ava mu mazi ijuru riramukingurukira Yesu amaze kubatizwa ako kanya ava mu mazi ijuru riramukingurukira abona umwuka w'imana amanuka asa n’inuma amujyaho maze ijwi rivugira mu ijoro riti “ Ng’uyu mwana wanjye nkunda amwishimira yesu ashimwe hano bari kubwira inkuru za yohana umubatiza yigisha abatiza Yesaya saa aravuga ngo nijwi ry'urangurura mu butayu mwihane ibyaha ibyanyu kugira ngo ibyo twabireya muri esai igice cya mirongo ine esai igice cya mirongo ine mutwe w'amagambo avuga ngo ijwi ry’urangurura urangurura abantu banjye mbahumurize niko imana yanyu ivuga muvuge ibyurutse imitima ya berusare mu mukomere mubabwire ko intambara zaho zishize kandi yuko gukiranirwa kwaho hakubabariwe n'ibyaha byaho byose ko habihaniwe kabiri n'uwiteka ni mwumvijwi ry'urangururamutunganyirize uwiteka inzira mu butayu mugororere imana yacu inzira nyabagendwa mu kidaturwa igikombe cyose kizuzuzwa kandi umusozi wose n'agasozi bizarenganizwa nahagoramye hazagororwa n'inzira zidaharuye zizaharurwa maze ikibazo cy'uwiteka kizahishurwa kandi abantu bose bazakibonera rimwe kuko hakanwa k'uwiteka ariko kabifuza ubu ni we yohana wavuzwe na n'isaya icyo gihe rero yohana araza yigishiriza bwe bw'iyodaya ati mwihane kuko ubwanwa bwo mu ijoro buri hafi yohana yazanye ubutumwa bwiza bwo kwihana ibyaha kandi aza abatiza uwo nguwo rero yari afite imiterere ye yari afite ibimuranga mu myambarire yari afite ibimuranga mu mirire kuko imyambaro yari iteye ukuntu n'imirire yari yihariye mu ntugu ko rusange no mu gihugu cyose biteganya na yodani bose barahaguruka bajya aho hari babateza mu ruzi rwa bavuga ibyaha byabo bakoze muri iyi minsi turimo hariho abantu bari gutera abantu umwete bababwira ngo kuvuga ibyaha bakoze ngo ntugu yobe bafite impamvu bashobora no kubisobanura ariko ijambo ry'imana riratubwira ngo abantu barazaga baje kubatizwa bakatura ibyaha byabo nibyo koko iyo abantu banejejwe no kuvuga ibyaha bakabisubiramo babisubiramo nanjye nakwemeranya n'abavuga ko ari ubuyobe ariko prensipe yo kwatura ni prinsipe y'ijambo ry'imana nitubona tugomba gusoma tuzabona ijambo ritubwira ngo mubivemo muhindukire uwiteka mureke izindi mana imana ishaka ko ibyaha twabagamo tubivamo tukabizinukwa tugahindukirira kirisito koko rero kwihana ibyaha byacu ntabwo ari guhindura ibitekerezo gusa ahubwo no guhinduka byuzuye by'ubuzima bwose birimo no kureka ibyaha burundu ukagarukira imana kuko ubwami bwo mu ijoro ari buri hafi ni ikintu cy'ingenzi kwihana abantu bakava mu byaha bagahindura bakagira imitekerereze mishya bagahinduka byuzuye mu buzima bwose bakareka ibyaha byabo bagategereza ubwami bw'imana nuko abafarisa iyo n'abasaduka benshi ngo bazanwe no kubatizwa barababaza ati babana benshi hamwe ninde waburiye ngo bungume ujye uzatera aba bantu bitwa abafayisana na sado kayo bari bashinzwe idini muri iyo minsi nibo bari babitse amategeko baraza baje kubatizwa iruhande rwa reba arabareba abavuga ngo muri abana b'inshira bo bari bazi ko ari abana baba burahamwe ariko warareba urabasanga ni abana b'inshira abana ba Satani. ikintu kirababasha cyane ariko kubera ko ngo bari itsinda ry'abantu b'indyarya bitandukanyije n'abandi biyitaga ko bakomeza cyane amategeko ya mose n'andi y'abakurambere atanditse ariyo imigenzo ya kera abo bari bafite cyane imico y'abisi bakundaga n'iya politike kandi ntabwo bemeraga ibyimana mu byo bahakanaga harimo kuzuka bagahakana ibyo yamaraika bagahakana iby'umwuka kubatizwa rero byari bije arimo ababwiye ati muhungu umujinya uzatera mu gihe cyo kuza kwa mesiya ni uko ubwo rero yohana ababona gutyo barabarondora abona ni abana bishyira ngo nimuvuge ngo dufite aburahamu nturese gukuruza ahubwo mwere imbuto zikwiriye abihanye iyo umuntu yihannye iyo umuntu yemeye guhindukira agomba no kwera imbuto zijyanye no kwihanan ntimukibwire ngo dufite aburahamu ni gukuruza ndabwo ariko ko imana ibasha guhindura aburahamu abana muri aya mabuye ntabwo agakiza gatangwa nk'umurage ahubwo kandagira ngo kwizera Yesu isi kirisito n'umwami wacu isi aya mabuye yohana yavugaga ashobora kuba yaravugaga amabuye yo mu ruzi bwa Yorodani ariko abana b'aburahamu nyakuri abana b'aburahamu abantu b'imana nyakuri ntabwo ari abana babo mu buryo bw'umubiri gusa ahubwo ni mu buryo bwo kwizera tukaba dutera abantu umwete wo kwihana byuzuye kwihana kurimo guhinduka no guhindukira tukava mu nzira mbi tugahindura tukerekeza mu cyerekezo cyiza rero ayo hantu ntabwo yavuze ibyo gusa yari ngo ndetse ubu intore zigezwe ku giti cy'ibiti nuko igiti cyose kitera imbuto nziza kizacibwa kijugunywe mu muriro ndabaza umuntu uvuga ngo ibintu byose Yesu yarabikoze ngo twigendere uko dushaka iyi ntorezo igezwe ku giti cyose ngo igiti kitera imbuto nziza itemwe iri jambo ni ukuri igiti cyose gitera imbuto nziza kizatemwa haravuga ngo nguri ubu mvanga ibintu byose ni mpamvu nabirangije ngo ngese ntacyishoboza iyo igiti cyatewe kigahabwa ubutaka bwiza kigahabwa imvura nziza kigahabwa ifumbire kigomba kwera n'ikitera kikaba kivuga ngo umuhinzi azaze yera imbuto njyewe sinazera umuhinzi afite ishoka ayigeze ku gishyitsi cyose ugitere imbuto nziza agiteme kizacibwa ariko amenera abantu ibanga ntabwo ati by’amazi ntibyakemura ibibazo mufite ahubwo ngende wabatisha amazi ngo mwihane ariko kwihana kwanyu uzagira imbaraga uzazanyuma wanjye undushe ubushobozi ntakwiriye no gupfundura inkweto ze ntiwuzabatirisha umwuka wera n'umuriro uwo nguwo kirisito twizeye ntiwubatirishe umwuka wera n'umuriro umwuka wera yarawusutse cyane ku bantu benshi nani uyu munsi aracyawutanga mwinshi ntabwo uramwanya muke ahubwo icyo akeneye ni uko wemera ukegera ukakira uwo mubatizo kubwo kwizera egera kugira ngo nawe ubatizwe ugire imbaraga utere intambwe yo kwinjira muri yesu neza ubundi uzabatirisha umwuka wera n'umuriro intara iri mu kuboko kwe kandi azeze imbuga ye cyane amasaka azayahunika nk'ukigega ariko umurama wo azawucanisha umuriro utazima ntiyongere kutwibutsa konsebuto y'umunsi wa nyuma y'imheruka intara ye iri mu buryo bwo kuyungurura ngo utandukanye umurama n'amasaka ndetse n'urugero twahabwaga kumva uburyo umwami wacu azashungura agatandukanya intama n'ihene bivuze ngo umukiranutsi n'umukiranirwa bazatandukanywa kandi umuramu amuze umuriro utazima uko urubanza ruzaza mu bihe bya nyuma hazaba harimo umuriro imana rero ihabwe icyubahiro umubatizo wa yesu wabaye imbaritso y'imirimo ye nka mesia yesu arabatizwa ku murongo wa cumi na gatanu nawe yagombaga guca muri uwo muhango w'umubatizo kugira ngo atangire umurimo kandi hari impamvu nyinshi agomba kubatizwa icyambere kugira ngo asohoze gukiranuka kose umubatizari we werekanye neza ko yari yarihaye imana kandi nayo yamwemeye nk'uko byerekanwe nk'uko wera yamanukaga ni amagambo na data yasabaga byose bijyanye na mesia byasohoye muri yesu yesu abatizwa yohana yatangaje ku mugaragaro ko mesia aje kandi atangiye umurimo we byatumye yohana atangariza abantu arababwira ati dore mesia dore mesia nkwijurira mukingo kirabona umwuka w'imana amanuka asa n'inuma mu gihe wamaze ijwi rivugira mu ijoro riti ngo uhuye umwana wanjye nkunda nkamwishimira bari uburyo bwo gutangaza mu kubateza kwa Yesu yigize umunyacyaha n'umunyantege nke n'ubwo atari akeneye kwihanana no kwezwaho ibyaha ariko abicungo yacu umubatizo rero wabaye urugero ku bamuyobotse bose uko tugomba guca mu nzira nk'iyo yanyuzemo ibyo bituma turushaho kumva neza inzira dukwiriye gucamo umwuka w'imana araza ku murongo wa cumi na gatandatu ejo heza cy'inguka umwuka w'imana amanuka asa n'inuma amujyaho aje kuri yesu kugira ngo aneshe icyaha yesu ntacyo yari afite ariko byari bivuze ngo murabatirishwa amazi kandi mugomba no kubatirishwa umwuka wera mwazi mwihana umwuka wera ababashisha biba mugira imbaraga zinesha ubwo yesu rero yari yemeye kujya mu mazi yemeye kwifatanya natwe mu ndege nke zacu yanaduha indi ko tugomba no kubatizwa umwuka wera kugira ngo tugire imbaraga zo kunesha kandi twinjire mu murimo kuko cyari igihe yesu nawe yaragiye kwinjira mu murimo nuko aramwuzuza ku bw'umuriro we nka mesiya ni imana mu ishusho y'umuntu asa n'inuma wenda mu ishusho y'imana cyangwa amanuka nk'inuma araza amujyaho ijwi rivugira mu ishuri ryerekana ko yesu ari umwana w'imana w’ikinege maze bikatwibutsa za buriya kabiri nk'uyu umwana wanjye za buriya kabiri batubwira za buriya kabiri umuhango wa karindwi handitse ngo ndavuga rya tegeko witeka ati uri umwana wanjye uyu munsi ndakubyaye nsaba nzaguha amahanga ngo abe umwanda wawe nabo kumpera yise ngo ubatware imana ishimwe irijwe kandi riratubwira ko yesu nk'umunyamibabaro umugarago witeka uvugwa muri gisa mirongo ine na kabiri murongo wa mbere ngo dore umugaragu wanjye ndamiye ubona atoranyije umutima wanjye ukamwishimira mushyizeho umwuka wanjye azazanira abanyamahanga gukiranuka kandi rijwi ryaje ritera inkunga umurimo ari inkunga y'imana data mu murimo wa yesu nkamwishimira ng'uyu mwana wanjye nkunda nkamwishimira kandi buri wese yavuze ngo umutima wanjye ukamwishimira uwo natoranyije umutima wanjye ukamwishimira mushyizeho umwuka wanjye azazanira abanyamahanga gukiranuka imana ishimwe imana ishimwe aya magambo rero yakomezaga yesu mu itangira ry'umurimo we mu isi umwana wanjye amwishimira zikomeye cyane kandi imana irahoze imwishimira kandi izahora imwishimira kugeza kuri wa munsi azamurika itorero imbere ya data umunezero uzaba ari mwinshi cyane amen nama imana yacu komeza umurimo wawe muri iyi minsi tugezemo ijambo ryari ryongeye kuduhugurira kwihanatukavuga ibyaha byacu tukera imbuto zikwiriye kwihana. kwihanatiyongeye kudukangura ritubwira yuko nyuma y'umubatizo wa yohana hari undi mubatizo w'umwuka wera n'umuriro kandi kirisito ubwo wabatizwaga umwuka wera yaraje ni ryiza ryo kubihamya riraza ritubwira ngo igihe cyose duhindukiye tukihana dukeneye n'izo mbaraga z'umwuka wera kugira ngo zibe muri twe zikoreye muri twe zitubasheshe gukomeza no gukora umurimo w'umwami tunezerewe kandi twere imbuto kugira ngo n'ufate intara ugosora gutandukanya amasaka n'inkumbi uzatubone turiye mu ruhande ruzima wishimira ngo amasaka uzayabika neza inkombo zitwike rero turasaba umugabane mwiza wo kuzabana n'umwami tunezeranywe nawe ibihe byose none n'iteka ryose amen